uyu munsi turi kuwa gatandatu butariki cumi nesheshatu gushyingo bibiri na cumi n'icyenda uyu munsi muri studio ndi kumwe na bwana kazigaba andre na nobo marara bwana kazigabakaze muri studio mwakoze gufata akanya ko kuza kwifatanya nanjye mu kiganiro cyo kuri uyu munsichristina ndagushimiye ndashimira na mugenzi wanjye marara ndasuhuza n'abanyarwanda bose bateze amatwi iki kiganiro murakoze murakoze cyane nobona witaze muri studio ndagusuhuza christine ndasuhuza kandi na kazi gahaba ndetse nk'abasuzanabateze amatwi murakoze ubwana kazi gahaba mbaye mwindishe odiyo kuri watsapu muhamagarira abahutu gushyira hamwe mubasaba kuva inyuma ya jenayi Kayumba nyamwasa no gushyigikira fda na eferi kubera iki mwadusobanurira impamvu y'ibyo bitekerezo urakoze kirisitina nibyo koko odiyo yatambutse ku kiganiro nagiranaga na mugenzi wanjye undi wabaga muri igisirikare cyo kwa habyarimana ubwo rero twarimo tuganira twungurana ibitekerezo tureba ngo abanyarwanda ikibazo dufite ni ikihe cyakemuka gute odi rero natanze yagaragazaga mu by'ukuri ibyo ukenewe ntabwo kuba nyine nasabye abanyarwanda bari hanze cyane cyane abahutu gushyira hamwe kuko na mbere y'uko abatutsi nabo isi ibumva cyangwa nabo bakabasha kugira icyo bakora nabo babanje gushyira muri za mirongo inani na gatanu kugira ngo cyenda leta ya Uganda ibafasha gutera u rwanda baramaze kwishyira hamwe iyo ugiye kureba usanga n’abahutu ubu ngubu kugira ngo bumvwe uko bareka kwicamo ibice kugambanirana bakareka ibintu byo gutangaguza imbaraga hirya no hino bagashyira hamwe bakagira ijwi rimwe kugira ngo bo ubwabo biyumve kandi n'amahanga ashobore kubumva ibyo rero numva nta kibazo bya bitewe ahubwo biteye ishema abantu bashyize hamwe n'ubundi none se fpr yahamagariye abatutsi gushyira hamwe fpr irabafata ibashyira hamwe ibashingira imidugudu ibashingira amabashyirahamwe igerageza kubashyira hamwe nk'abatutsi ibyo ntabwo ari ikibazo nkumva rero uko fpr yabikoze ishaka hamwe abahutu abatutsi nabwo n'abatutsi n’abahutu bakwiye kwishyira hamwe ntabwo ari igitangaza ntabwo ari bibi nta n'igisebo biteye kuko n'abatutsi kuba barishyize hamwe nta gisebo biteye ariko ubu kuba bikorwa na leta ikavangura abaturage byo ni ikibazo ariko aba mu kibazo nk'abahutu bari hanze kugira ngo bagerageze gukora ibintu byabo bagerageze kubwira amahanga bumve n'uko bakwishyira hamwe uragira uti kandi wasabye abantu kuva inyuma ya jenarari kayumba nibyo ngeweho kugira ngo mbe nyuma ya jenarari kayumba ntagenda nkajya inyuma ya jenali kagame ndabivugiye impamvu ebyiri n'ibyo oya niko bimeze buriya ikintu cyica abanyarwanda ni uko batavugisha ukuri batinya kuvuga ibyo ibarimo bagatinya kuvuga ibyo bareba bakagerageza ngo ni ukurenzaho ngo ni ugushakisha ubundi buryo yewe akazi kabwo ni ibyo ntekereza ntavuga ibyo mbona ubyumva ukabyumva utabyumva ubigaya ukabigaya ariko ni uko mbibona ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ibibazo biri kuba ku banyarwanda kayumba nyamwasa ni umwe muri ba masita purane umwe muri fondasiyo buba fondateri mu banyamuryango shingiro cyangwa se ni nyir'abayazana babyo bari mvuga ntekereza ko kagame wenda ashobora kuba akoresha abicanyi hirya hino kubera ko afite leta ariko n'akayumba uburyo yagiye yitwara muri arense abayoboke ba arense bambabarire kuko sinarizwe no kwivuga ko si n'umuyoboke wayo ariko ndayivugaho kubera kayumba nabuze ko iyo nza gubunga arense yiyoborwa na Karegeya nashoboraga kujya muri arense ariko nahunze rns sibamo kayumba kandi se nshobora kurebuka kayumba ndetse n'iyo ibintu byahinduka kayumba akaba yafata igihugu njye ntabwo nahunguka ko nta cyaba cyinjyanye icyo mbivugira n'ubwoko wenda ntibamuha ashobora kuba ari abamubeshya ko bamukunze ashobora kuba ari abatamuzi ariko ndababwize ukuri kayumba arushakagara mu bugombe hari umuntu waduha si ibimenyetso kuko ushobora hari umuntu ushobora kuguca mu ijambo waduha ibimenyetso ko hari umuntu ushobora kumva ibintu uvuga akavuga ko ari isebanya wenda ko wenda hari ikibazo nk'uwaba ufitanye nawe kuvuga ngo arushe ubugomeka kagame ngo ushobora kubidusobanurira ntekereza ko uyu munsi ugiye kureba ibyo kagame akora muri fpr cyangwa yakoze muri fpr na hamwe ibyo akora atari kumwe na kayumba uyu munsi rero na kayumba ibyo akora muri arensi ntaho bitaniye n'ibyo paul akora muri fpr icyiza cya kagame muri fpr ni iyo yatumye umwicanyi cyangwa yatumye undi muntu mu kazi ntamwe hagana kayumba we ni siriya sikira ayihakana n'abo yarasanzwe azi ngo nkwereke ko mu by'ukuri kayumba ari we mubikurenza kagame ni uko iyo tugira ibyago buriya n'abahutu bajya bashimira imana kuba kagame yarashwanye n’umuntu bitari izinde agashwana na kayumba inzira zigiye iyo abo bagabo batatu baza gukomeza gukorana bakageza byibuze nko muri bibiri na cumi bibiri na cumi na gatanu bagikorana neza ntekereza ko amateka y'abahuto uyunguyu uyu munsi tuvuga aba ari ayandi abagabo uko ari batatu bizinde n'akayumba barusha ubugome si nvuga ibyo bakoze kuko nta munyarwanda utabizi icyerekezo wavutse nyuma ariko wari ushoboye kuba ari mukuru azi ubwenge muri mirongo icyenda na kane azi ibyabo bagabo bakoze kugeza bashwanyi na nyuma y'uko bashwanyi ikintu kikwereka ko ko kayumbana ari izindi barabagome kurenza kagame ni uko bo bicaga bakica amase kandi ukaba bakagerageza kuzimya ibimenyetso bakaba na sekirete bikabibanga cyane ntihagire umuntu ubyumva hanze kagame iyo bibaye ngombwa aratomboka akumva arabivuza akanigamba akavuga ariko ibintu ukabizi yakoze ntushobora kubimenya ibintu kayumba yakoze uretse wenda kuba umuntu yarahariye yabibona n'icya ariko ubundi ntushobora kumva hari ikintu abuze cyangwa ngo ugerageze kumva ko hari umuntu ubizi ni nayo mpamvu abasha kubeshya abantu bamwe abahutu bamwe bakamwiruka inyuma nuko ibintu yakoze abigira ibanga cyane cyanagerageza kubigira agerageza kwiyoberanya ntahabera kaka abera kaka kuko nabuze ko ishyamba hakurya y'aho uruganda rw'inyange hirya y'aho barasindegekwa hari ishyamba icyenda na gatanu na gatandatu niho kayumba karegeya na bizimungu bari batuye hari ishyamba munsi y'isoko na santire do sante y'i masaka iryo shyamba baryitiriye kayumba ariko ntabwo ariyo wariteye yari hasanze wakwibaza rero impamvu mpamvu kibari mwitiriye ubwo ababishaka bazajya kubaza impamvu bamwitiriye iryo shyamba hari ibintu by'inkambi ya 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 mudende na nkamira haguyemo abanyamurenge bamwe buca babajyana hari ikageyo abandi babajyana hariya ku kibuye icyo bintu rwose nabaga musari batariya icyo bintu byakozwe na kayumba ntabwo ari ibanga ntabwo ari iki kandi buca mu gitondo avuga ngo abahutu bavuye ikibumba baza kwica abatutsi ngo i mudende banyuze ese nge nabaga kuri heho nabaga kuri heho na kabuhanga abo bantu baje kwica abantu imidende hafi ya bigogwe bakabica bakabarangiza bakongera bagasubiza banyuze hehe baza banyuze hehe basubire bagiye he mu gitondo aza kuvuga ngo ntabwo tuba bisheshwo sefu bishwe na ntoya na kampani yaje azanye kigali we ubwe arabizi uyu munsi niwo ushobora kubivuga ubuvuzi ngo ubuvugwanyije ngo porogisitiyo cyereke mbabwize ukuri niba oposisiyo ubundi kayumba akazi yagombaga gukora muri politiki y'u rwanda geraga ko se hari ako kurasaba aho akabica amaso akabirukana akabavana mu gihugu uyu munsi rero abantu bavuga ngo barashaka impinduka mu gihugu bakumva bagomba gucyurwa na kayumba mbabwize ukuri ntibashaka bakure amaso kuko ntago kayumba ari kanyarengwa h'umuhutu bambe w'umututsi niba batamubeshya ko babizi nawe arababeshya ko abizi ariko barabeshya deka turebe nk'ejo bundi hari abana b'abasirikare cyangwa se b'abanyarwanda no kubita abasirikare kuko yanabihaga abana b'abanyarwanda bahagurutse arabatwara kipeyi irabajyana ibageza muri congo minembwe barakora ntawe uzi ibyo bakoraga n'ibyabo igihe kiragera harimo abagabo babiri uri i kigali wafashwe uri kugenda ku mbago witwa mudasiru n'undi musaza mugenzi we bangana imyaka witwa kanyemera abo bagabo bombi Kayumba yibereye muri afurika y'epfo yasabye ko umwe yica undi asabye ko mudasiru yica kanyemera ntibyakunda kanyemera atabarwa n'abanyamurenge barimo bitwa nyamusaraba icyo gihe igikundi cy'akayunga abahungu bari bari muri iyo myitozo n'iki bacikamo ibice bibiri bananirwa kubungwa byari nko mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka bigeze mu kwezi kwa gatatu gushira ku bunga byarananiranye kayunga gufata icyemezo cyo gutegeka mudasirungu ngo ntazamuke ave mu majyepfo azamuke ajye mu muri kivu ya ruguru za rucu reka mbabwize ukuri kwambaye ubusa nari umusirikare mutoya ariko nari mfite imbaraga n'ararebaga n'amaso n'abandi babaye abasirikare cyangwa batarabaye bo cyangwa babaye impunzi bashobora kuba baravuye muri congo muri za ruguru z'amashyisi bakamanuka bagahinduka za bufira ntago ruriya rugendo rurimo umwana wawe rurimo umuntu w'umwana w'umufitanye isano watinyuka kurubwira kubwira abantu ngo nibarukore uzi foruse no iyi mitwe y'abantu bitwaje intwaro bari muri kiri muri kariya karere ngo bagende ibirometero bigera ku gihumbi n'amaguru nta biryo nta miti nta bikoresho none urwaye mudasira amukubita ifuni unaniwe mudasira amukubita ifuni ni ukuvuga ngo uriya mayigide yagiye kujya kubatega kubatangira kubera n'amatelefone y'aba bagabo na mudasira ubwo amaze gukubita ifunii abana bageze kuri batandatu abarwaye yarabiyiciye abari bananiwe yarabiyiciye ibyo byose ni ingaruka za kayumba kuko niba yarapanze umushinga wa gisirikare ntabwo yagombaga gutinyuka koshya umusaza nka mudasiru ngo niyice mugenzi we kanyemera cyaraziraga ni ya mico yabo yananiwe kuvamo barazamutse rero baragiye ibyabayeho twarabibonye barinze bagera i kigali na n'uyu munsi aho uwo mwita generari abera kaga n'uyu munsi ntarabembera abo bantu ukibaza ngo ese arabahisha uwo ahisha n'indi ni abana bacu ni abagabo bacu ni abavandimwe bacu arabihisha andi mudasira ageze i kigali n'izindi nzira karengane zihariye we rwose kuba ahetse kiriya kiguru ni imana yamuhaye z'icyo yakoze yari yishe yishekanyemera n'abana yagiye yica mu mayira niigihembo ni, ni kirayagombaga guhembwa ahubwo FPL igira neza bakagombye kuyaca yomba ari amaguru yombi ubundi ari byiza bakayshyizeho ishoka bakayaca bakayacira mu mavi kuko nibanakuvura yeah. ku gakira uriya azongera gende none ko yisha ba, no, abana bazize ubusa utwaye abana, abana mu rugendo abanyaisirayeli bava e, ikanani bajya mu ejiputa ni bitari bitarenze mirongo irindwi bahagenze imyaka mirongo ine sibyo bafite batuburira imigati bafite amafi yo kurya nta kibazo bafite n'ingami bagendaho bahagenze imyaka mirongo ine mu butayu mudasira arahagurukana abana bacu abavandimwe bacu abagabo bacu mu minembwe agashaka kubacyura rucuro mu birometero igihumbi mu mayira mu mashyamba tuzi hariya harimo n'ibisazi gishobora kuba umwuka rwaro ugapfa nta miti nta biryo nta bikoresho nta modoka kandi harimo imitego y'abantu bagomba kubarasa nk'uko twabibonye kuriya si ubwo ni igisirikare bakoraga ni icyo mwijuru niba nta bugome burimo uretse ko nta n'uwavuga ngo ntiburimo kuko nasobanura aho byari biturutse kuko bari bananiwe kumvikana na kanyamira kuko yari yari yasabwe kumwica nta bishobore yavuga ko yari atwaye abana b'abantu abajyanye abajyanye kwate abajyanye hehe uyu munsi rero tekereza ko kayumba abihakana impamvu mvuga kayumba njye ntavuga arensi arensi ni oruganizasiyo twese twakagombye tuba tunakunda tunumva nk'uko n'izindi zose zihari ariko mu by'ukuri usanga imyitwarire ya kayumba muri arensi ni kimwe n'iya kagame muri fpr wagira ngo arensi nayo ifite ikinege kayumba nyamwatsi nk'uko fpr ifite ikinege kagame paul aho rero navuga ngo nta muntu wo mu mutwe wakagombye kwirukanka nyuma y'akayumba kuko ntahamujyana umwana wawe aguye ku ntambara nk'iriya abahungu bavuga ko ari abafrn bariho bakavuga ati yaguyeyo wakumva uri na penyeri y'ibyo ngibyo wakumva ukavuga apfuye nk'umugabo urebye uko misheri yapfuye ukareba uko mudacumura yapfuye ntabwo kamwe mu musaza yapfuye kigabo ntabwo kujya gupfa kinyamafu nka biriya mudanoza gihindo yari arimo abasogota imbugita nta n'inkoni bafite uwabohereje ye yigaramye abahuta ubahaye bamuha amaturo nk'abatura i ivatikani biteye isoni birababaje none agahe ngo sabe nsanga ntabazi ngo bari muri simati we ryari se hari iyo mu uriya mwishywa we cyangwa hari iyo we cyangwa hari iyo umuhungu we yari gutinyuka kubakoresha urwo rugendo nakubwiye ko abanyayisilaheli bagenzura imyaka mirongo ine bafite ingamiya bafite imikati bafite ababatuburira amafi ibirometero bitarenze mirongo irindwi bahagenda imyaka mirongo ine aratinyuka akabwira abana b'abantu ngo ntibavemwe minembwe batahe urucuru harimo abanyamurenge harimo abamayimayi harimo ingabo za leta harimo ingabo za harimo special force ya kagame batari munsi y'ibihumbi bitandatu special force ya kagame iri itari munsi y'ibihumbi bitandatu muri kare ya hanyuma unga urahisha kagame kandi urabahisha mu by'ukuri urabihisha andi ko ari wowe ubizi se ko abimenya mbere y'uko ubikora wakabaye ubyihisha wowe ubwawe niba rero bigeze naho wohereza abantu ukabugutira abantu ntibagende ba ngorera ikingiki warangiza uko abihakana uguse kuri iyi nyamaswa ahubwo urenze n'inyamaswa uburimpye isi umugabo afata risiki ufashe risiki bagapfa icyo si ikibazo ariko kubihakana ni nko kumera nka petero yihakana yezu biteye isoni naho rero mbivugira christina ndagushimiye ko ayo magambo akomeye cyane kaziga ariko ndamushimira kuba udusangije ibyo bitekerezo byawe ariko ntegereje ko uduha n'izindi gihamya iz'ibyo bintu uri kuvuga ko nubwo ari ubugome burenze kwemera niba koko ibyo bintu byarabaye ubwo nubwo ni uganira nge icyo nongera ibyo ngibyo ntabwo nibaza ko hari ikintu nakongeraho kubera ko ni ibintu bimaze iminsi kandi abantu benshi bagiye babisubiraho usibye ko nibaza ko wenda akazi we yaba afashe umwanya agasobanura bisobanutse neza ariko igikuru ni ukumenya yuko abanyarwanda bafite ibibazo byinshi cyane kubera yuko hari abantu benshi bakeneye ko u rwanda rugira amahoro ariko bakabigerageza mu buryo butandukanye muri ubwo buryo butandukanye rero harimo ababa bashaka kubigira akazi no kubyungukiramo ariko bakirengagiza ubuzima bwabo baba barimo gukoresha ibyo bakora hagiye habaho amakosa menshi cyane ntabwo ntibaza yuko ari uruhande rumwe gusa no ku ruhande rwa leta naho hari amakosa menshi cyane yo gushora abanyarwanda mu bintu bibagirira ingaruka cyane ku miryango kuri bo ubwabo ndetse no ku banyarwanda muri rusange murakoze eee murakoze cyane nobo ari ubwanakazi uyu munsi ishyaka pedepeyi manzi naryo ryavuye mu mpuzamashyaka peyi sante ukuze ikinyarwanda murabona ijya hehe ifite icyerekezo kiri muri iki gihe urakoze kirisitina pedepeyi manzi naryo rishingiye ku rya rya se baratinze baratinze ahubwo baratinze none se utavuye utavuye muri uriya muzi rega bagomba nyir'umupfakamuheka ntabwo ushobora gufata umushayidi ufunze ngo umushyire kuri kiriya kintu afite ibyo yikurikirajweho akatiwe burundu ngo umufashe kiriya kintu bise ngo ni pifayive utamenya icyo ari cyo kagame arimo arega iterabwoba arimo arega ngo gutera amagaranade ngo kwica abaturage hanyuma ngo ibyo bintu ngo uzajye kubibaza mushahide umaze inyange nk'aho afunze afungiye ubusa atabizi atazi n'igihe babigiriye mu bundi bariy'abagabo baratinze ni ubwo ni ka gakino aba bantu bo muri rssb bakinnyi kugira ngo basenka babahe

yambwiraga ko yavuye muri arenze kubera ubu kayumba na muramuri hari n'abandi n'akamwirinnyakwigendera n'abandi bose tubasha kubugana bari abasikariye muri arapiye twavuye muri arenze kubera kayumba na muramuri agasuzumwa umusonera wumva ibyo avuga rudasingwa wumva ibyo avuga kubera kayumba na muramuri niba kayumba kuko yifuriza abanyarwanda amahoro akaba yifuriza opozisi y'amahoro ko yumva buri gihe abanyarwanda bavuga ngo kagame araturembeje kagame araturembeje noneho nawe aba hanze bakaba bavuga ati Kayumba na muramu baraturembeje batarembeje yatanze inda ya nyabukuru akareka arenze ko harimwo abagabo bazima harimwo abagore bazima bazi icyo gukora bazi ubwenge bagakomeza ariko bakaberereka kuki yigira kamara kubera ikigirakamaro ubwo ni ukuvuga ngo mu by'ukuri buriya ni wenda gutaza no kumbaza ngo ingabire yavuyemo ingabire kuvamo biraza guha n'abandi umwanya wo kuvamo kuko kiriya kintu cya terorisme bararega ingabo za p5 nta yindi oruganizasiyo irimo hariya yari yagerageje gushinga ibyo bintu by'ingabo ni harerensi ibyo turabizi kuko ndakubwiye ngo ni abana bacu ni abavandimwe bacu ni inshuti zacu ni abagabo bacu ni abaturanyi bacu nta yindi ngarugamizasiyo muri ziriya zigeze igerageza gushinga inga ngo nkayumva nturamuye icyo bababwira ngo bari unasanga harimo abantu b'abagabo b'abasirikare bakuru b'abagabo b'imfura bashoboye n'akazi badashobora kujya gufata shalije doga gufata amenyo cyangwa se kwita kuri izo ngarugamugongo bari bo bazishingwa ahubwo ku mvango barakura amabwiriza ku muntu utava aho yicaye ku muntu w'umusivile utazi n'afungamuguru akaba ariwe uha amabwiriza abasirikare mu mu misozi ariwe ugomba kubamenya iri ibyo bakora ibyo bibabeshaho bigira ni naba christian biteye isozi ahubwo pdp yari yaratinze ariko nta kibazo gutinda ibi ni uguhera aho gutinda birasanzwe abakozi kandi baragize neza kuvana umusaraba kururiya amuvandimwe amushayi ufunze ejo nubwo afunze nawe wari gusasanga efu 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 by'ingabo za za p pifo za p pifarine bakuze rwose bageze neza nta mpanuro baguze ndabushinjye urakoze cyane mwana akazi gahaba nobo abantu nkubije ikiganiro twakoze ubushize nawe barakurakariye bavuga barakajwe cyane n'ukuntu ngo wabuze ngo kone tom byabagambara jenera rusagara ngo ntibasabe imbabazi urabivugaho icyo urabisabira imbabazi ngeza saba imbabazi kandi ngo barakajwe n'uko navuze ngo basabe imbabazi gusaba imbabazi ubusanzwe hariya mu gisirikare cy'u rwanda ni umuco wahozeho kuva kera kitari abana n'igisirikare cy'igihugu ku buryo aha hari n'igihe byagoraga abantu benshi kumenya imbabazi urimo gusa banibarezi dore ko kenshi na kenshi umuntu babaga bamubwira gusaba imbabazi ariko nta nicyo yakoze ari uko ugira ngo gusa bashimishe uwo ari nyakubahwa wabo kagame so ubusanzwe rero bari abagabo bazi neza ko nta cyaha bafite a ariko barafunze a ntange ndabizi ko icyaha babashinja ari icyaha kidafututse ariko ntikiwabujije gufungwa a barafunze kandi ntago ntago byoroshye kugira ngo bazavemo kubera ko bafunzwe igisirikare a kandi bafunzwe na perezida perezida kagame rero ubusanzwe ni umuntu ukunda ko abantu bamusaba imbabazi ni umuntu wari waranabiteje nabo ubwabo abo ngabo muri kumbaza kumbazankuko navuze ngo basabe imbabazi nabo ubwabo bajyaga batutoza gusaba imbabazi ku buryo nange ubwanjye bigeze kumbwira gukora porogireta porogireta ngo nusabe imbabazi z'uko ngo nashatse kwica kagame ariko mu by'ukuri ntago nigeze unanashaka no kwica kagama ariko icyo cyaha iyo babaga bagishyizeho bakakubwira ngo ugisabira imbabazi wagombaga kuzisaba utazisaba ukaguma mu buroko urabyumva kuvuga rero ngo uwo nguwo warakajwe nuko navuze ngo basabe imbabazi ni uko atazi sisiteme uko ikora ariko ubwo ubwabo ntago bishobora kubatera ikibazo kuko barabizi yuko gusaba imbabazi ari iyindi nzira yo kuko barimo barasazira mu buroko kandi ntabwo ari imfungwa za politike nta n'ubwo hari imfungwa bavuga ngo ntibamandera cyangwa bayingabire baba barafunzwe kubera ko barimo gusaba leta guhindura ibintu runaka bo barafungwa nibo ngubu babahimbira ngo uyunguye yarebye ikinyamakuru ngo uyunguye abwe runaka ngo ngo the guy ngwawa guy is the finestinson na matico ya gisirikare cy'inkotanyi ku buryo nta mpamvu ituma uborera mu buroko kandi koko ibyo ni bagushinja ari bya bindi kagame yagutoje byo kwitwa ko atari ataraboneka utagomba kumuvuga ubu usabi imbabazi se bakakureka ukajya hanze ugasaza ubonye abana bawe n'abuzukuru kuko bo bafungikiza ntabwo bafunzwe nk'abantu bafunzwe kubera impamvu za politike umuntu uburyo wabanga gusaba imbabazi ni ati igifungo cyanjye gishobora gutanga impinduka mu gihugu ariko bo bafungiye impamvu za gisirikare n'agasuzuguro n'amwe n’amazimwe ya bagenzi babo no kubeshyirana ibyo babakozeho bagenzi babo so icyo gihe rero ubundi iyo uri umusirikare bakagufunga hari ibintu bibiri icya mbere ndavuga ariko umusirikare w'inkotanyi icya mbere ni ukuba wabasha gucika ukagenda icya kabiri ni ukwemera ko umuntu ugufunze agufiteho ububasha ugomba guturiye ugasaba imbabazi ukemera ko wakosheje kuko kuba barasomye ikinyamakuru bakaba baravuze ngo the guy is the ngo umugabo ararangiye byonyine n'icyaha iyo uri umusirikare wa kagame nabyo ubwabyo rero babisabira imbabazi so umuntu ubyumva uko nguko akumva ko ngo naba narakoze amahano kuvuga ngo basabe imbabazi ni ukubera ko ashobora kuba yifitiye akabazo ko kutamenya sisiteme ukuntu ikora ubwo ngubwo umunsi azabisobanukirwa azamenya impamvu n'abivuze murakoze urakoze reka nizere ko abatwandikiye bose batishimiye ibyo wavuze nyine byo gusaba imbabazi bagende bashakera ba bahanagura ibyo banditse bataye umwanya w'ubusa ibyo ni ibintu biri woviyasi nakazi kazi kaba yagusobanurira kagame iyo agufite aba agufite iyo utabasha kumucika ugomba kwemera ugasaba imbabazi kereka nk'uko nabikubwiye uzi ko gufungwa kwawe bifitiye akamaro abanyarwanda muri rusange ariko ntabwo bafungiye politike so nta kintu bimariye abanyarwanda ariko na ingabire yasabye imbabazi ubwo none se ingabire ntibamurekuye kizito ntibamurekuye ariko ugomba gutekereza igifungo cyabo kugira ngo uhakane ukomeze uburane ni ukuba ufite gihasitisi irwara nta gihasitisi ihari ariko nubwo mbere yuko njya ku kibazo gikurikira ubwo wowe iyo udashobora gucika wari gusaba imbabazi ngewe ntabwo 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 icyo gihe ubonara indi we ntabwo ari we ndi uyu munsi ariko ngewe amahirwe yange yo gucika yari afite umubare munini cyane kubera ko ngewe usanzwe ndi umuntu no mu buzima mbamo hano ndi umuntu wimvesa cyane mu bantu bo hasi kandi iyo ufunzwe urindwa n'abantu bo hasi so nari ufite amahirwe menshi yo kuba nacika kuruta amahirwe yo gufunga imyaka makumyabiri kuko ubundi nagombaga gufunga imyaka makumyabiri ni ukuvuga ntagombye kuvamo umwaka utaha ubu ngubu ya okay reka rero tugaruke ku ijambo rya perezida kagame perezida kagame yongeye kugaragara avuga ijambo ririmo uburakari cyane ubundi tumenyereye kumwumvana umujinya no kumubona yarakaye ariko muri iriya jambo ry'ubushize aho onorayiniwe na generali kazura barahiraga barahiriraga imirimo bahawe mishya yavuze ijambo anavuga ngo muraza kutubona yarakaye cyane nanjye ngira ngo nibwo bwa mbere namubonye yarakaye bigeze hariya no mu biriya byose ni ingabire ubitera umukuru w'igihugu ararakara kugeza hatitira hari impamvu nyinshi zituma kagame arakara kagame yari arapi mu gisirikare akiziri gisirikare bwa mbere yabaye arapi ndibaza akazi gahunda bashobora gusobanura arapuwe ariwe noneho ubusanzwe kagame hari n'igihe yirakaza kugira ngo abashe gukora ikintu runaka ariko mu by'ukuri nta nticyabaye ariko mu magambo yakoresheje hari harimo tureti kandi hari harimo imirongo igaragaza yuko ashobora kuba arakazwa n'ibyo ingabire arimo gukora dore ko yatangaga ingero ngo barabafunga ngo bakabaha imbabazi know ibintu yavugaga wabonaga ko bifitanye isano no gushaka ibyaha remera abantu runaka muri iki gihe rero kagame hari ibintu byinshi bimurakaza ariko yakomeje kwibanda cyane ku bantu bari imbere mu gihugu agaragaza yuko ngo hari ababihishemo ngo nabyo ngo babizi avuga ngo agiye gutanga ikiguzi ngo gihenze cyane icyo kiguzi gihenze cyane ntago ntago turabasha gusobanukirwa icyo yashaka kuvuga ariko bigaragara ko koko hari ibintu byinshi birimo kumurakaza na cyane cyane kubera politike ya oposisiyo ukuntu imeze muri iki gihe aho abantu barimo kwitandukanya na pe fayive kandi yarashakaga kubafatirana nk'ikivunge bose akabaremera ibyaha dore ko yari afite gahunda yo gushyiraho abantu hafi ya bose bari muri pe fayive akabashyiraho za zamandandare n'ibiki byose bigaragaza yuko ngo bakorana n'imitwe y'iterabwoba ariko bakaba bakomeje gutaruka bose babivamo bakanerekana yuko babivuyemo so ibyo rero ni ibintu bizamugora kugira ngo akorane n'ibihugu by'amahanga cyane cyane iby'uburayi kugira ngo aremere ibyaha abo yashaka kubiremera izo rero zose ni disapoyintimenti kandi kuba ufite umudamu nkuriya mu gihugu wakoze ririya shyaka ngo ni darufa akavuga yuko yarikoze kandi akanavuga ko imirongo yaryo rishingiyeho aba ari ugusigasira amajyambere n'ubukungu na none agasa nk'aho yemera ibyo umaze kugeraho ariko atemeranya aba aguciye intege aba yerekana ko adafite gahunda yo kurwana nawe ahubwo yerekana ko unaniraniye ku butegetsi udatanga uburenganzira n'ibiki so ngabire nawe umurongo arimo gufata niba ari wo ni umurongo ugaragaza yuko politiki ari kuyihindura ayiganisha muri politiki ishingiye ku mahoro kuruta kuba yari ari kumwe n'udutsiko twinshi dukomeza kugaragaraho ibyaha ibyo rero rurabyo ni ibintu bidasapoyitinga kagame kubera ko abafite n'impungenge ndamutse mukozeho nonaha ibihugu by'amahanga bishobora kumbangamira bikaneza urubwa noneho aranareba muri congo ibintu bikomeje kubayo abantu bitwaza intwaro bakomeza kugaragara ku mubiri za mikoro nubwo bwose kuri we baba ari abantu asuzuguye cyane ariko kuba bahari bakagaragara kuri kuri za televiziyo ntabwo ni televiziyo na yutube bavuga ngo ngo barashaka kurwana n'ibiti ibyo byose ni ibintu biba bikomeza kugaragaza ko ibyo yavugaga mu minsi yo hambere yavuga ngo nta akanagera ku butaka bw'u rwanda byose bimaze kugenda bitakaza agaciro so kandi hari n'igihaza arakajwe na none n’abasirikare be rimwe na rimwe baba bakoze amakosa nk'abari mu karere no kureba gusa imyambaro be yambawe n'abantu batazwi byo ntibyo byose ni ibintu bimugora bigatuma arakara kuko harakazwa n'akantu gato cyane kandi rimwe na rimwe hari n'igihe harakazwa no kugira ngo abashe gutanga amabwiriza yubahirizwe mu bantu be kubera akoresha iterabwoba haba mu bamurwanyi cyangwa se no mu bayobora so ibintu byamurakaje rero nibaza ko bishobora kuba atari bikeya kandi afite n'ikibazo cy'uburundi uburundi ni nabwo buba butera buriya butera ushuma biriya baba bavuga ngo ni abasirikari b'u rwanda biriya ntago ntago ari byo iperereza ritwereka ko abarundi baba babifitemo akaboko nk'uko nawe abateza redi tabara agafata abasirikare bakabashyira muri redi tabara nabo bagatera uburundi ibyo byose ni ibintu bimugora Uganda ntago akihizera naho ntago bamwizera you know akarere kose arakabangamiye nubwo bwose aba arimo gukomeza kwifotoza so afite ibintu byinshi cyane bishobora gutuma arakara kuriya ntabwo ari ingabire wenyine murakoze urakoze cyane nobo reka nsubize ijambo bwana akazigaba bwana akazigaba ko kagame yavuze ngo ngo muraza kutubona uyu munsi na yakoze si ko mu byita mu gisirikare ko yakoze tuwo yabasirikare nyine twabonye abasirikare barangije amasomo barangije imyitozo imwe n'imwe njyana avuga irindi jambo urabona nyine asa nk'uwahagurutse kandi tumaze iminsi tunabona amakuru hano ku nyenyeri y'uko hari abasirikare bakwirakwijwe mu gihugu ko hari abarihuriye ko hari abiteguye abari sitandibayi mu bice bitandukanye biteguye guhangana ngo n'uwatera ngo turaza kubona iki uko kagame yavugaga ngo muraza kutubona turaza kubona iki kagame yaba ari buruhuki burundi ko bikomeje guwibizwa nyine ko abatera u Rwanda baturuka i burundu urakoze krisitina ntekereza ko perezida kagame kuvuga biriya ni nibyo asanzwe avuga nta gishya kirimo ariko kandi nta watera ubwoba aratera ubwoba ndetse uwashaka ashaka kwicira abishoboye aramwica watabishoboye ntabishobora ariko nta munyarwanda uriho kuko kagama abishaka keretse agatsiko ke uyu munsi rero numva ko niba wari ufite ubwenge muri mirongo cyenda na kane ukaba warahunze cyangwa utarahunze ukaba ugejeje aya magingo ugihumeka mu by'ukuri uzi neza ibintu byabaye muri kiriya gihugu ukaba ugitinya gupfa ntavuga ngo urutwa n’uwapfuye n'uwapfuyewe n'ubundi nta muntu ukurimo uyu munsi ntago ibyo kagame yavuga ari ibyo kugutera ubwoba ntekereza ko ibyo kuvuga rero ngo yahagurutse abasirikare bagiye bava he nubu nanjye ndabizi ko amakamyo yamanutse yerekeza iyo ngewe mu majyepfo ariko mu by'ukuri yari aturutse he he nureba muri kiriya gihugu nta hantu hari ikigo cya gisirikare kizwi ngo uvuge ngo abasirikare bamurikire akigu ahantu wenda wavuga hasigaye ni gashora na gabiro ariko ubundi nta handi haba ibigo ngo uvuge ngo aha haba ikigo ibigo byose byarahindanye ntiwamenya aho baba n'ubundi babaho kinyeshyamba nta musirikare uba mu nzu nta musirikare wiwe iwe n'ubundi ni ukuba mu muhanda ni ukuba mu rugendo ni ukuba mu manyata ntekereza rero ko kuba bakwimuka bakava hamwe bakajya ahandi ibyo ni iterambwe basinze niba wibuka hari igihe yigeze kuba ngo arashaka kurasana niba ari n'ubugande niba ari na congo azamura ibintu bye by'amaburende ku giti cy'inyoni bizamuka cyorongera abantu babireba ngo igikuba kiracitse ariko mu by'ukuri aho bigeze abashoboye kwicara bika kuko nigeze ahagarara ariko kiriya gihe ntabwo hari harabayeho ibitero ngo tubone abantu imyenda ya rdf kuriya kuko ubwa mbere byabaye bakanabyina nge nabonye amakuru yuko byamura cyane cyane noneho rero kuri iyi nshuro bikaba ari ibindi tukaba twaranamwiboneye ariko abanyarwanda abanyarwanda rwose nange sinzi ukuntu rwamugane uba maraniwe ujya guhanga abanyarwanda babaye bati none se ararakara kubera ko hari icyomoro cyangwa yivani uwapfuyemo hariya cyangwa bambuye imyenda ntabwo ari abana b'abahutu n'abatutsi ajya kwicisha hariya niba byibuze bavaga muri nyungu bagashobora kugera kuri cyomoro cyangwa kuri rayivan niyabona karakara n'indi se wakubwiye ko kagame abantu bapfuye kuri ya rakara arakazwa se n'iki hari uwo wapfuyemo mo nawe ubwo arabiyicira arabiyicira arabakubita ubufundanagiragute abayicinya icyara avuga ati bamara ane nange mbe njyaho kabiri uko wivuga ngo yababaye ngo kubera ko bambaye imyenda ya rdef imyenda ya rdef se christian ubyihorera uyu munsi bariya bambaye imyenda ya rdef ni abanyarwanda kandi urabona ni abasore bakiri batoya abo yohereza kujya kurwana kurwanya kubatoratora no kurwana ni abanyarwanda kandi ni abantu bakiri batoya si ibyo nta umwana we nta mwana we urimo nta mwana wa ibingiro urimo nta mwana wa kabare urimo nta mwana wa kayunga urimo nta mwana wa muse makuweri urimo nta mwana wa nyamvumburo urimo urashaka kumwira ngo kagame yababajwe ko bambuye indi myenda cyangwa bishuhe umusirikare yababaye ntago ari intambwe arimo asekuranya hariya avuga ati ntibasekurane nanjye mbe njyaho kabiri sukoshya abana b'abanyarwanda bakicana piyesi birabira mu ndwara nk'uwayengwa yaba abangaba baraza kumubona bande se bamubona gutaramubona se n'ibindi ubwo utaramubona nta n'icyo azabona gusa hari umunyarwanda ataricira umuntu hari umunyarwanda atari ibendera efuperi itaricikamuha kuko si cyo utegereje kumubona n'iki ubu waba waravuye mu rwanda ubuze ukanyura kongo ukabuze ko ya senyekambi ya kibi ukabuze ko ya senyekambi kongo ukabuze ko yageze gute ukavuga ngo uyu munsi ngo yavuze ngo warakubona ubwo nigutaramubona aho uguriye umuntu ntacyo mbona kimubabane nk'uko ubona n'icyo yavuze kidasanzwe ntacyo mbona nta kintu kuko niba ati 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 nkuka kuvuga ngo baraje bamubone abona imyenda yambaye n'abana batarengeje imyaka makumyabiri n'itanu ntatekereze igihe igihe yafatiye ubutegetsi amenye ko abana bavutse nyuma y'uko afashe ubutegetsi uyu munsi bahagurukiye ku murongo iyo nta namba arasazaye itsinda urakoze cyane reka nsubize ijambo nabo gato maze tugire dutangire dusoze kuko n'iminota wowe kuri wowe iriya muraza kutubona ntakivuze nawe kubera ko abumvise iriya jambo mu gihugu bo batinye kuko yanavuze ngo abantu nibagire bitandukanye bagaragaze icyo bashyigikiye uwaba yari wenda yarashyigikiye amashyaka akorera hanze se cyangwa impinduka se umuntu wese uri mu gihugu ngubu yatinye urumva abantu bari mu gihugu niba bakurikirana bagomba gutinya kubera mu minsi ishize tuzi neza ko kagame yafashe ibingira akamukura mu kazi akamunyaga n'umugore we guhunga abasirikare badi mobu bari barabashyize mu giturage bamwe baranahasonzeye ndetse ubundi yakoze izindi mpinduka afata abasirikare badi mobu arabagarura yari amaze n'iminsi abashyirije imishahara afata ibingira aramugarura amuha n’inkeragutabara zirongera zisubira muri congo amakuru dufite agaragaza ko zasubiye muri congo zikaba ziri na kumwe na rege tabara kandi rege tabara gahunda yayo akaba ari ukugenda igatera uburundi mu gutera uburundi uburundi nabwo buriteguye kandi uburundi ntabwo uh, ikibazo cy'u rwanda kimaze igihe ibihugu bya east africa birakizi bizi neza ko kagame abangamiye uburundi ndetse ko n'ibitero yahokoze akagenda ahekura uburundi barabizi uh, tanzania izi neza ikibazo cy'uburundi n'u rwanda ndetse izi neza yuko mu burundi hari impunzi z'abanyarwanda ndetse zihamaze igihe kandi ziri no mu gisirikare cy’u cy'uburundi tanzania izi neza ko kagame yashatse gukoresha nkuru nziza amarorerwa kuri kikwete tanzania ntabwo iyobowe ko kagame yari umuntu wigeze kubangamira kikwete cyane ndetse akanabyivugira kubera ko kikwete yari yavuze gusa ngo bakwiye kuvugana n'abamurwanya uganda nayo ntabwo irebana n'u rwanda tuzi neza yuko abarusya bari burundu bamumvikana n'uburundu cyane bafite n'ahantu bacukura amabuye y'agaciro ya gorudi bikorana na leta y'uburundu ndetse abarusiya nibo batanga amahugurwa ku ngabo z'uburundu n'uburusiya na shyina tuzi neza ko u rwanda rufitanye umubano mwiza n'abanyamerika ndetse n'ibihugu bimwe by'uburayi ariko ibihugu by'uburayi ntabwo bishyigikira imikorere y'u rwanda tuzi neza ruswa kagame yatanze mu karere k'iburasirazuba bwa kongo kugira ngo kongo aba maimayi n'andi moko ari hariya bashoboreye kumenesha abanyamurenge bavemene kugira ngo babone inzira yo y'aho tabara izanyura ibyo byose turabizi ku buryo abanyamurenge benshi bari mu misozi muri iki gihe bavuye mu mago yabo abandi baratwikirwa abandi baranapfa cyane byose ariko biteza kugira ngo abashe kubona inzira y'ukuntu ateza ubu rundi tabara So, ku munyarwanda yuteye mu rwanda uzi neza ko hanze hari fdrr hakaba frn hakaba n'abanyapolitiki wa bavuga hirya no hino noneho bakabona perezida wabo yaraka yarimo kuvuga nka kuriya kandi bazi yuko uh, mubabwira rimwe no gukanga bari mu gihugu ntago babura kugira ubwoba abanyarwanda barumvirizwa kuri telefoni abanyarwanda barabura abanyarwanda bari mu gihugu kiri kiyobowe nka polisi siteti nka noti koreya igihugu cy'u rwanda ni igihugu na none tugomba kwibuka ko ari igihugu umuntu rimwe na rimwe azira ubusa akarengana abanyarwanda nk'uko akaziga yavugaga benshi bamaze kugenda babura bene wabo si uku umuntu wari uri mu gihugu akabona perezida arimo kura akaravuga kuriya bumva ko ishyano rigiye kuba kuba bagomba kugira ubwoba cyane cyane iyo arimo gukoresha ururimi nka ruriya rwo gutera abantu ubwoba kuko ubundi umuperezida nyamuperezida ntabwo agaragaza yuko we ubwe afite ubwoba imbere y'abaturage kuko iyo abugize n'abayobora barabugira ndetse n'iyo umuperezida yaba azi ko mu kanya aterwa ntabwo agaragaza ubwoba ahubwo agaragaza ko yiteguye ntabwo agaragaza ubwoba ngo avuge ijambo ritakaze ahumeka kuriya ubona nawe ubwe asa nkuwenda kubura umwuka so niyo mpamvu abanyarwanda bafite ubwoba nkuko kazi bavugaga ntabwo na ntabwo abantu bakwiye kutinya cyane kubera ko kagame yakanganye ariko ibyo nibyewe nk'umusirikare wabonye byinshi unazi uriya perezida wabo uko ameze n'ibibazo yagiye agaragaza kuva kera ako nk'umuturage usanzwe nk'umwana w'imyaka makumyabiri n'itanu usanzwe abona kagame nk'igitangaza nta kuntu yabura kugira ubwoba ndetse ngo ahangayike murakoze urakoze cyane nobo ndagira ngo reba dusoreza aha iki kiganiro reka nsubize ijambo eeeh akazi gahaba ziri kubatwumvaga namushimira kandi cyane kuba yaje kwifatanya natwe uyu munsi urakoze krisitina ndagushimiye ndashimira na mugezi wanjye nobo murara nanjye no gushimira abanyarwanda bose bakumva kandi nsubiramo ko ibyo navuze njyewe niba indimo ni uko mbyemera ni uko mbyumva ni na ko biri nongera gusaba abantu b'abanyarwanda babarirwa mu muri oruganizasiyo ya arenese ko batakwiye kubifata nk'igikuba cyacitse cyangwa nk'urwanya opozisiyo ntabwo opozisiyo ariyo arenese opozisiyo ni abanyarwanda bashyize hamwe bose nabo muri rns ni organization ntabwo umuntu umwe akwiye kwigira akamara nk'uko kagame nawe i kigali yigize kamara ikindi uko bakwiye gufata risk bakavuga bati niba habaye ibintu tubikemura gutya ibintu byo kwihakana abantu bakihakana abantu barimo bapfa ntabwo ari umuco ntabwo ari byiza bashaka ukuntu bakosora icyo navuga nuko nsoze uko karegea aruta Kayumba inshuro nyinshi cyane kandi ndabivugira ko no mu buzima busanzwe Karegeya hari abantu benshi yafashishe ataravana mu gihugu barimo n'iriya nyana y'imbwa iriya mshisi ngo ngo ni kirilisi yaje kumwicisha uriya niwe wamufashije amuha monopole yo kujya atwara abantu i burayi abikuramwa amafaranga abantu b'inyamirambo barabizi hari abantu benshi bari i burayi buriya kirilisi yagiye ashakira pasiporo agashakira viza agatwara akamugeza i burayi ibyo bintu yari yabihawe na karibiri ariko abantu bo murarenze bazahaguruke banywere bati dore umuntu Kayumba yafashe